bashize hamwe akera kumbo tozurukundo shuti abateza matwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Mu gice giheruka Rutebuka washyogoza Gafieta musaba kwegura yari yibutse ko bibaye bityo yasimburwa n'umukurikiye mu majwi ariwe Mariza w'Ibumanzi igitima kiradiho. Sugira we yaragize ngo ariyemera kuri sosa mutekera ubugari nyamukobwa ateye inogo ntibwarenga umuhogo kubera kubiha. Sibwo Sugira yamwaraguritse. Josiane wasabaga Gafarasi ko banyurana kuri banki kubikuza miliyoni 3 bisa naho noneho ari nta gisibya byarangiye Josiane amafaranga yamije isakoshi. Reka ntangire mwiyumvire. Allo, chérie bit. Nisawasha Josiane. None se shu, wigeze wongera kugerageza ngumenye niba ikibazo cy'amarezo kuri banke cyakemutse? Aho kumpamagaye maze kuvugana n'umuntu ushinzwe ikoranabuhanga ngo nakirahinduka. Mana yanjye we, ubwo ndarara ntabikuje nanone? Uvuga batarabona. Igikomeye rero si nicyo. Hari n'ibindi se kandi? Yewe, mu kuganira n'ushinzwe ikoranabuhanga anishuriye ko hiyongereyemo n'ikintu cy'amavirusi yabateye muri sisiteme yabo. Rekada, none ubwo mu bigaragara dushobora guhura n'ikibazo gikomeye cyo kubura amakuru ajyanye na konti yacu ibitse amafaranga. Ntibishoboka, biramara igihe kingana iki Gafara? Josiane Karame, ndahuze. Umunsi mwiza. Allo, allo, allo. Sinacyari kumesa Josiane. Gaso, ese wari ukiri kwambara? Wari uzi ko nagiye se? Hanyuma se Josiane. Karame Gaso, ejo wasanze Gashema amerewe ate ku ishuri? Yewe, mu bigaragara yahisemo kujunja amahoro morale afite. Nta nakina. Se yabonye uko amugeraho se? Gafaransa ejo nawe twari kumwe. Ubwo mwagiye mwembi bishobora kumufasha? Twembi tuba turimo gushakisha ubuzima, ariko umwanzuro twafashe ni uko tugiye kujya dushaka umwanya tukamuba hafi cyane. Rwose. Noneho rero njyewe mbaye ngiye kuwihuse se sheri. Hari icyo wifuzaga kumbwira se? Ngasha urumva cyabura se? Ahubwo mbwira niba ufite umwanya. Mbwira ndahari. Shu nyine ndumva gusuka nabihaze. Utekereza iki nkase umusatsi nkawugira kupe? Ibyo ariko ni uburenganzira bwawe Josiane, si ngombwa kumbaza rwose. Nyine ndashaka kogosha kupe ubundi ukajya umenyera nk'10,000 buri cyumweru, ubundi nanjye nyine ukambaza fresheri. Unyihanganira amafaranga sinayabona Josiane. Mbega wowe, gerageza unyumve. Igihe ntarangiza kwishyura aya mafaranga bakwibye no kwigurira ipantaro birangoye. Aha. Jimmy, ko ari ikivuzo nashakaga kukugezaho ngufashe, wabinyemerera? Waba wanteze amatwi se? Njye ntabyanga mpereye. Harya Jimmy Karame, Fiete uriya mupfaniki? Fiete ukungirije se cyangwa uravuga undi? Fiete unyungirije. Fiete ni mubyara wanjye. Tumva noneho byoroshye. Bimeze bite se Rutebo? Hari ikibazo mwagiranye se? Urebye nta kibazo kidasanzwe twagiranye, ariko nashakaga gusaba nka mubyara we kandi ukaba inshuti yanjye. Yego, umusabire rwose ariko umutwureze, sibyo? Ureze, ariko dukorane neza nk'abanyamuhungu. Nibyo gusa washaka ko ngufasha? Ikindi ni ukumunyumvishiriza akareka igitekerezo cyo kwegura afite. Ngo urumva, nzagupfumbatisha akantu rwose nubigeraho. Urumva, kuko yeguye akaza umunyamumanzi ntaba ndigushije pe. Hanyuma se Rutebo, ndakumva Jimmy. Kumbwira ko ndamutse nsabye Fiete agahindura ibitekerezo wamfumbatisha akantu ni ugushaka kumfatanya n'ubukene mfite? Oya nanone, gusa wowe yakumva akareka kumvuguruza. Rutebuka rero, ndakumva Jimmy. Mu cyubahiro nkugomba nk'umuyobozi wanjye, ikintu nsabye sinagikora. Nyamara sinari ngusabye ikintu gikomeye Jimmy. Sinajya muri aferi nk'iyo ngiyo. Kubera hari ibyo numvise mu mateka ya Mpumuro na Bumanzi, aho abayobozi basabaga abantu gukora ibiri mu nyungu z'abo bayobozi, birangira bigize ingaruka kuri ba nyiri ukubikora. Shajimi, basi bikorere ya serivisi nanjye wansabye? Oya yewe, naguhakaniye.
Njye icyo nshyize imbere n'ugukurikiza icyo umutima nama wanjye usaba. Akora icyo numva kiboneye. Naho ibyo nsaba kurengera inyungu zabo bwite nabihaye konje. Shawa retse ubwana. Karibu Neri. Reka nizere ko mutancuze ibya sasi. Neri. Uraho imyaka myinshi yambitswe utitera yewe batamuri suhuza se nyine ureke gukomeza kunyitegereza nkaho wogi gitangaza ndumiwe gusa reka basi mbe kuguhobera subwiye kambwira ko kaza iminsi yaribaye myinshi iyo mbivugana ari kuba nishe urukumbu zigenda ikaze nari ikaze n'ukuri urakoze shema ariko uzi ko utajya usaza we ndawe uri kurushaho kuba gasore ebibonye nawe ashatse yagura Neri wogisha ukuri shema se mufashe neza ataragusubiza ariko batamuri nambwire nange niba hari icyo nshinja batamuri nawe urimo kuba gakomeye rwose Neri ndabeshya ntimujya muhinduka disi nkunda ukuntu mukundana urukundo rwanyu ruhora ari rushya neza neza aya shaneri subiza ikibazo nakubaje se nyine nange nandasubiza cyangwa ntidukiranuka nkurikije uko mbabona rero ndabona batamurize wowe ukwiriye gusengerera Shema Neri birahindutse ntukire mubyara wanjye ba mubyara wa Shema bigira inzira anzugura uve mu byo kubona mwana muto Ubwo kandi ndahura ntutazi ko namenye n'inkuru nziza ko hari ukuntu Imana yabigenje ntibishoboka Neri wamenye ute ko ntwita nabimenye kwaje na ko narabyeretswe reka guteka imitwe se turabizi cyakora inkuru ziragenda ni ukuri kw'Imana ndumiwe pe Neri ahubwo ubuganiza batamuriza reka nitabe umuntu dufitanye gahunda yihutirwa ndaje sawa ntacyo buciye namukanye Mugore mwi karame ngira rero ugira urikibone wongeye gusama nyuma y'igihe kingana gike Shane mwese Imana gusa manzo mbwire sa ahubwo urabuzanye se ubuki ubutumire intesha umutwe se nyine umutumire se ndiho genyine bwakumarira iki ariko Neri nta mubyara wanjye utameshe koko na n'ubu nta cyano urabona Yareka kunyiterera isoni cyane. Urashoboye muko. Oya di. Okay. Reka nkoresha amagambo basa datera akabyara kanjye isoni. Nanubu nta musoro urabona ngo wumve wamubera mutima w'urugo. Erega nshobora no kumubona akanyura. Ariko si jye watera intambwe ya mbere ngo musabe kumubera mutima w'urugo. Nanone. Ariko hari umwe nabonye. Nawe ariko ni umugabo watandukanye n'umugore. Niwe mbona imitima yacu ishobora guhuza ubona afite gahunda se ubuse nkubwira iki kandi uramuzi reka sha koko se ndamuzi ninde Shani Gafarasi nibaza cyane niba namwemariramo nk'umuntu watandukanye na Josiane ariko mbiburira igisubizo wiyumva ute se iyo muri kumwe umva umutima wawe umwishimira uko iminsi ishira rero ngenda ndushaho kumukunda Neri karame umushinga w'urugo ni ikintu umuntu ajyamo yatekerejeho neza nawe urakuza urabizi sosora ira kutari wikuyeho igikumwe baragushutse nge se ndi nkawe kagira inkuru ngo ninge utazi gutemera inkubwatsi ngaye handagaza imbeshya k'iyo nkuba ufite aho ku rutoki atari ukwitema uravuga kuri aka gatoki shaburi feke ubwo wasanga warahataga nk'ibirayi ukitema Soso ahubwo mbwira. Wa mukobwa inshuti ye yasabye ko baryama na kanga ubameza ati. Icyo kiganiro cyararangiye gusa meze neza. Cyangwa sha impamvu urimo kwanga ko tubigarukaho nuko. Nuko iki? Arahantu nakuru ya makuru bucece kuri ya mukobwa yavugaga ari. Ari iki? Viki vuga se nyine. Nyine. Hari umukobwa w'inshuti yanjye byagenze gutya na gutya soso. Tuza namenye ko umukobwa ari wowe. Viki iyo njajwa ibikubwiye niyihe ngo njye kuyihisoma. Burya bwose ni wowe. Viki nutambwira umuntu wabikubwiye turangwa. Winyuzemo nyine uguye mu gatego kanjye. Viki karya ibijumba byakubye. Umwana mubi gusa. Uzaga sukari bigira. Genda. Gusa rero nge numva nta kidasanzwe ku umukobwa mwiza nkawe yagira abamwifuza soso. Nibyo?
nukuri da ikibazo cyabaho nuko akwemerera uje wese icyo giye nti watinda kubyicuza soso humura nangire gasinda umwasama viki soso karam ngira nibi kibazo ngiye kubaza ikinsubiza ntacyo nkinze aha ndumva wanzi niba ushaka kongera kuntura mu dutego twawe reka nkubise niyo nabana ningiye gukurira imbere indirimbo naguhimbiye se nabwo wagenda umva aho sinatangwa nawe urabizi soso karame indirimbo ngiye gukuririmbira izaba indirimbo isingiza ubuzima bwawe sibyo yego ujye uyumva wishimye cyangwa ubabaye urakoze shaviki amatwi n'umutima byanjye biriteguye n'ukuri urakoze nawe soso waravutse urarira utundi duhinja ariko udatinze warizava mu mutima uti data wari he ko mama rumusaraba agahinda karahonda ariko wanga kunoga ukibona gatege wiroshye mu rugendo uzi kugana igituza cyuzuye ituze uwo mwahuye si papa nakaga agahinda karahonda ariko wanga kunoga umugezi w'ibibazo wagutwaye utumva ugutura ku kirwa cyabihebye uba nkabo ariko ntiwaheranwe inshuti ziragoboka none uratwaza uragana ahuje umwezi none uratwaza uragana ahuje umwezi yo Viki rekera nduhuke Abatu, karande kwa manyobwa na tibanga. Urakoze. Ubunda kagirini ti. Tukadimanira batiti bimene. Manyo. Urakoze. Kameze neza kabisa. Kibasu. Ndukuntu wimereye. Nibyo. Bituma uhora mu cyiciro cy'ubujene. Ako kantu. Onge de bavuga sa metadi. Icyo cyitiro ndima ni cyitiro cy'umuti. Cy'ubujene manyo. Madibo. Ubu ndene bwanje si ubwa kera ntubize. Umva urabanzuka nikurikira manyobwa wacu. Abatu. Karame. Niko, kama tambara niba twatwenda twimbere twarafintize. Ese nyine we, kwara gukwiriye. Ha, umva, anadayemeye. Udukuntu mukereza envelope nahita nihutira kutwigera. Reka da. Eh, navutse da kubikunda indi. Uduko wagira ngo ibisatsi byanjye mwari mwabipimye di. Byahuriye mu ngo myo. Naho tubarase byose byabaye mahwi eh uri inkomi nziza gute ubundi nimwadongana rwangeneka
ni byiza ko twabashije kukubonera ibyo umutima wawe wifuzaga hanyuma rero tujye kuri business yego sa ubundi dukiri igitifadanga nkuko twari twabikubwiye tukiri hakurya turifuza gushyira imbaraga muri business ya kabyinero yumva ahubwo mufite migambi kibera manyo mu mahugurwa twagiyemo rero baduguye cyane ku kubyaza umusaruro amahirwe yose abonetse muri business gute rero reka twifashishe nk'urugero rwa susuruka aho turajyana neza nta kuntu tutajyana kandi uri umujene nkatwe medadi udikuye umuntu aribwo mvumbuye ko tuvuga ururimi rumwe kabone cyabo manyo nyamara nanjye ntabwo ndi kure yanyu ururimi rwa kijene nirwo twivugira gusa bavuga ukuri koko hari ubwo amatajya abyara amavuta tekereza ariko kubona badene muhuta ni mungire vuba ahubwo dutangire dutorome note ibanga rya mbere rizadufasha gukira igiti faranga byihuse ni ukumenya uburyo twita ku bakiriya adika bugufi muhumura na bumandi hose barabizi ko ndi umwami kade wa kasitomateye natwe tuzashyiraho agakeregeshwa kacu rebe ngo inaha turayobora tuzibutsa abaseriva kandi ko bagomba gusura hato na hata abakiriya ari nako bita ku isuku y'ameza yawe murambona ariko nashyizemo ka mukondo wadikangi ngenda mbaza ku meza y'abasore beza niba nta kindi bakeneye manyo nta kurobanura abakiriya rwose n'abandi bose ubwo wiyemeje guseriva wabitaho kimwe ukibuka kandi ko umukiriya avugishwa neza nta kujya impaka nawe yego icyo nacyo ni ingenzi ikindi dukwiriye gutekerezaho mu kwagura serivisi dutanga ni ukurema udushya twatekereza nko kotsa inyama zimeze neza zitarimo imitsi yego dite umujene manyoga kumva metodi utekereza iki tugize umwihariko wo kotsa inyama abakiriya basanga hano gusa tukayishakira n'izina kabuda icyago rero yaba ari sipesiyalite yatu gusa dushobora nko kotsa inyama tukayita manyinya njye numva twahita manyoki ikaba ari inyama yokerezwa kwa manyobwa na tibanga manyoki sipesiyale ari kubundi kuva kera mwari melodi manyoki sipesiyalite yacu irabonetse rero ni ukuri utekereza iki nk'abakiriya bazajya bafata raundi nk'ebyiri tugiye tubaseriva ubunyobwa ku buntu ubunyobwa cyangwa injugu ako kantu katuma abakiriya babona ko tubitayeho bya cyane mbega abakobwa badubwenge ibitekerezo byo birahari ku bwinshi manyo ni ukuri tekereza nk'aya nyuma ya maribori dushyizeho za nkuta zimukanwa hakaba uruganiriro rwa viyayi yego we abakiriya biyumva bafite ifaranga bakahaganira ku gitiro cy'ipesu ikindi tudakwiye kwirengagiza n'ifatabuguzi ryanye n'imipira n'amafilimi ku buryo abantu babikunda bajya bisanga hano nibyo icyo kikajyana no guhozaho umucuranzi ususurutsa abakiriya ako kantu niko se mwakabura icyago ibintu byose tuvuze byatobokera icyarimwe ibintu byose twavuze birasaba gatubutse kugira ngo bishyirwe mu bikorwa igishoboka ni ukujya dukora kimwe kimwe bitewe n'ubushobozi buhari aho ntafite ntawe kubikorera icyarimwe iyo ngengo y'imari yatubize ibyuya mu manonda kurahiye papa si bite ko mbona urabona iki se wa mwana we iyi minsi nsigaye mbona ibitekerezo byawe biri kure cyangwa n'umutima nama uba kugaruka umutima nama nk'uwo wasanga kuba ukonje gutya ari amagambo mayobora y'ubwisosi arimo kugukoramo akazi niko se shasa ugiye karame imyaka mfite urayizi imyaka se imyaka nyine si nkiza ariko ndayikeka ni imwe y'abasaza nyine uko biri kose ku byawe inshuro zirenze izi ebyiri byose ndumva ntaho bihuriye no kuba waraye wirukanye inshuti yanjye kuriya ese kumera ukuri umupapa mwiza wahindutse uti sugira tuzi uracyari umwana niyo nagusobanurira ntiwabyumva uko biri kose ndifuza ko nk'umugabo ndeberaho kandi nkigiraho warekeraho rwose kwigaragaza nk'umunyantege nk'imbere yanjye ngira uvura mba umunyantege nke uwo sigiye mba nkuroga yewe none ni ubutwari rero baravuga ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe sha urumva ariko si papa ikizi n'iki cyaguhinduye kuko ku buryo utakibasha kwirwanirira cupa ntimugisigana kongeraho n'umunabi sugira humura bizashira wongera umbonemo se w'umunyembaraga gusa rero hagati aho hari icyo nifuza kongera kukwisabira kandi unyemerere urifuza kunsaba iki se papa harya uranshinja kuba naraye mbwiye inshuti yawe nabi ntunabyemera noneho icyo nakoze nimugoroba ni ukumubwiza ukuri
umuntu utemba amaraso y'abanyabumanzi ntukamwizere na rimwe. Papa rekeraho. Ese sha, imbaraga zituma usuzugura utyo kandi suzivana. Ibyo waraye ukoze ntabwo nzigera mbikubabarira. Harina, reka sha. Koko. Koko siki. Utinyu kubangamira umushyitsi wanjye bigeze hari. Naba ndi umubyeyi kise mbonye umwana wanjye ruhama nkamureka. Papa ibyo ndimo ndabizi. Urumva. Nkuko ntigeze nza kukuvangira mu busore bwawe. Nanjye ndagusabye ntukaze kumvundira. Ariko abana b'iyi minsi mwari y'intumva cyangwa uratinyuka ukambwira icyo sugi? Ahubwo nk'umubyeyi ni gute utinyuka kungira inama zuzuyemo amacakubiri? Urumva inama nkugira ari ukukwanga rero? Reka tubyoroshye, sibyo? Ndakumva. Itegure tujyane ujye gusaba sosi imbabazi z'amagambo waraye umubwiye akamukomeretsa. Kuruvubura wagowe ngeze umunyabumanzikazi imbabazi? Ntuzimusabe nk'umunyabumanzi, ahubwo uzimusabe nk'umuntu wababaje. Uzabaze sugi, niyo naba asigaye mu mwuka wa nyuma. Sinagukoresha asaba imbabazi umukobwa mbona ko ashaka kuruha ubuzima bw'umwana wanjye. Never. No. Jewe. Papa, ibintu ni bibiri. Urumva? Urasaba sosi imbabazi cyangwa nkwambura icyubahiro cyo kwitwa data? Wowe unyambura icyubahiro cyo kwitwa so? Eh. Ntibishoboka, uteze. Aha. Ko njyanye ni ikitangaza koko. Umva, nureba nabo ahubwo ni wowe ushobora kwambuka uburenganzira bwo kwitwa umwana wanjye. Hasoni. Ngahore. Iki kiganiro cy'umuriro hagati ya sugira na sese ubu kirasozwa n'iki? Naho ubutaha. Maze kumva cyahimbwe na Nahimana Clemence. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura, wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788 83 16 16 cyangwa ukabwohereza kuri internet kuri adresi ikurikira: musekiweya@yahoo.fr. Ushobora kandi no gusura page yacu ya Facebook ariyo Musekiweya Rwanda, kimwe nuko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekiweya.org cyangwa se kuri channel ya YouTube yitwa Ikinamico Musekiweya Official, ukahasanga ibice bya Musekiweya. Wifuza kandi gukurikira inkuru ya Shema na Batamuriza yakunzwe cyane muri Musekiweya, wa telefona ku murongo 845 ugakurikiza amabwiriza. Turabasuhuje nshuti mwese muduteze yombi. Kuri uyu mugoroba umusizi Sekarama Théogène aratugezaho igihangano yahimbiye Musekiweya. Umusego w'ubuzima. Isake ndumva ibitsi y'isaha isanga isambiri n'imisaga isanze twese tukiri maso, nanjye nigabye mu nganzo imbuto nziza mu bibiteka nakabanda tuzicyumba. Nakuze numva bavuga ngo amata yera yamubona ngo agira disi gitereka. Ikipe nziza zigukina ari umutoza n'abakinnyi usanga buzuriza hamwe, ijabo ryabo riri hamwe, namwe rwose niko muri, ngiye impamvu mudahigwa. Ninde mwabona hano iwacu cyangwa hiryo mu mahanga utazi cyitwa Musekiweya? Nukivuka ndabimubwiye, nubwo asanze inzira zigendwa nzamubwira umusanzu wawe umwe watsembye icuraburindi azasobanukirwa amateka. Sibidasumbwa Musekiweya, abo wakuye inzira y'isayo ukadutoza imwiho rigendwa, turakurata ijoro n'umunsi kubera rero impanuro zawe, njyewe nkwisinga Bidasumbwa. Watumye twicara turatuza, uca amacakubiri mu bantu, uba abatuye imisozi yombi, duhana amazi ubu turanywana, ngiye impamvu uri ku isonga. Watumye twimura ikidutanya, bituma twinika ikiduhuza isuri, rwango turayisenya, isura yawe urayidusiga, rwa rukundo ruzira inenge n'akabando tuzicumba. Uduha twese urugero rwiza, utanga inama z'ingeri zose, imanza hose iyo mu mirenge zikaba nkeya, amahoro menshi Sibidasumbwa uri ku isonga. Ndasiga nsizanira gusoza, mbwira abahanzi mwuje icyusa. Nsanze inganzo muduhe iteka, ntacyo mwagereranwa rwose, nzabasengera buri munsi, nzabasingiza ngeze nshaje, nyir'ubugingo abahore hafi. Yari umusizi Imana yasize inganzo, Sekarama Théogène, amahoro y'Imana abe kuri mwese. Arakoze cyane Sekarama Théogène. Mbere yo gusoza, reka dushimire abari banditse bose muri iki cyumweru gishize tutabashije gusomera ubutumwa. Ibitekerezo byanyu byatugezeho kandi twarabishimye. Namwe abari baduteze yombi, mwakoze cyane. Kuri mikro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga. Shori kaburai
shi